serivisi nsanze ari umushinga ushaka kuvugana n'abahinzi koko ibibazo duhura nabyo ni byinshi ariko ushingiye ku bitekerezo byabo biturutse ku mihigo ubona ko ahanini akari niko ubuyobozi burahiga hejuru bukajyana imihigo yabwo ku bahinzi twebwe tugashyira mu bikorwa mu byo tutahinze mu ruhare wenda agasigara akajya n'ibisigara wenda batabashe kumenya ko tutabibagejejeho hagataha rero ikintu numvise cyiza ni uko bagiye kubigira ibyacu akarere kazajya gahiga ariko byaturutse ku bitekerezo by'abahinzi tukabizamura noneho mu byo nk'abizi ibintu batekeje natwe abahinzi natwe mu mbogamizi tujya duhura nazo natwe tugatanga ibitekerezo byacu noneho byose bakabihuza bakabishyira mu cyerekezo kimwe nk'uko bajyaga tubona imihigo imanuka hejuru ku rwego rw'akarere tukumva ntabwo tuyiyumvamo ariko ikintu kinejeje ni uko tugiye kujya dusangira ijambo tukabasha kuvuga mbese imihigo tukayihera hasi tukavuga ibyifuzo byacu tubona twebwe abahinzi n'aborozi bikazamuka bikajya hejuru aho kugira ngo bituruke hejuru badupangire kandi batazi ibibazo byacu ndumva byanejeje cyane kuko ari twe tuzajya tubivuga kuko ari twebwe ba nyiri ibibazo babanye mu matsinda byo dukusanye ibyo byatuma abahinzi babasha gutera imbere n'uruhare rwabo mu buhinzi cyangwa isi nkomeza imbogamizi zaba zihari ku buryo ubuhinzi bwabo butagenda neza kugira ngo n'uri ngamba tushakishe uburyo haboneka ingamba zo gukemura ibyo bibazo kugira ngo umuhinzi abashe kwiteza imbere ubuhinzi bwabashe kubugira umwuga umuhesha agaciro turimo turazikusanya dufate ibitekerezo byacu tubumbire hamwe niyo tubishyikirize inzego z'ubuyobozi kugira ngo ndabashaka kuba twavanamo igisubizo cyo kuba twafatanya gushaka ibisubizo by'ibyo bibazo kandi dufatanyirije hamwe.